murakoze cyane mukomere Imana amashyi Nafanao agiye kwambara imyambaro y'igitambyi reka bamwambike neza araba yahindutse mu kanya Pascara tubwire umwambaro mwambitse ko uvuga Hallelujah Hallelujah umwambaro wambaye n'umwambaro w'ubutambyi bivuze amavuta y'ikuru amavuta y'ubwiza aya mavuta Dawidi yarayafite Está fora de deixado, irmão. Te faz que for a igreja boa nesta. Talas assim, é grande folagirin. Arano telole, zaza bonedita. Faraga cheica. Usa yore, usa tegeque. Usa coerimana, usa barimaraga. Maraga se handa, brigava de mana, nire. Usa guenda mahanga, usa guiris o tuagueza. Uzahindura benshi ku gukizwa uzakora benshi mu byaha uzakiza indwara uzazura abapfuye uzakingura ibyakinzwe uzabohora ibyaboswe ayo mavuta nayo yakire aha mbere yuko wenda njya kuwimitswe sasa urabona muri iyi minsi ukoze uno muhango wo kumwimika mu gihe amadini n'amatorero mu Rwanda biri kusakuza hano bayafunze perezida wa Repubulika ejo ari kurahiza abadepite yavuze amagambo akomeye avuga ati rwose atahubwa abanyamadini ubu noneho niba ngombwa turanabasoresha kubera yuko amafaranga bayakura mu baturage abitwaye nabi nyine arabanenga poso rira jambo rya perezida wari ukurikiye wari bonye yego komantari yawe kuri ryo ni yihe wemera yuko ibyo yavuze koko ko hari abapasiteri bahawe inshingano ariko bakaba barananiranye bakaba bari basigaye bakora ibintu bisa no kuvangira leta urabyemera cyangwa ni mu mvugo ya politike wende bayakoresheje ndabyemera nuko abanyamakosa bahoraho barahari abo rero nibo yabwiraga ariko ntiyabwiraga abanyakuri abanyakuri bujuje ibisabwa abanyakuri bujuje amategeko abanyakuri ntacyo abanenga aranenga abo ngabo babwira abantu kuja mu bihuru bakabayo bakanangira gahunda za leta ntibazikurikize ntibabwira abantu gukora ntibabwira abantu kwiga bakababwira mwe kujya kwiga mwe kujya gutora mwe kujya gukora ibi n'ibi abo ngabo rero ahubwo yababwiye gake akomeze ababwire kandi nizo nshingano ze ni ukubwira abanyamakosa n'abanyabyaha ko bakwiye guhanwa maze abakora neza bagakora umurimo w'Imana nta mukozi w'Imana yavuzeho neza abo bakomeze abadakora ibidakwiriye yavuze ko batazabihanganira ntekereza yuko n'Imana ntago yabihanganira rero perezida wacu ijambo yavuze rwose turashyigikiye keretse uwashaka kuryumva ukundi n'ubundi reka umukuru wacu umukuru w'igihugu cyacu cy'u Rwanda akoreshwa n'Imana ni igihe kigeze na Yesu yigeze agera i Yerusalemu ngasanga abantu barayobyizira barahinduye inzu y'Imana ubucuruzi ngarangije arasanze arirukana rero ntago perezida ijambo yavuze na Yesu yageze i Yerusalemu asanga abantu barayobye bataye inzira arabisanze arabyirukankana rero yavuze ijambo ryiza ahubwo keretse uwashaka kuryumva ukundi ariko perezida wacu yavuze abakora nabi rero abakora neza bose nta n'umwe yigeze abuza gukora umurimo w'Imana nshuti bakunzi ba Iyobokamana TV turabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo ni kwa kundi mumenyere ko tugira gutya tukabakorera inkuru zigiye zitandukanye ziba zijyanye nyine n'ivugabutumwa kuko dukora gospel aho tuba tubagezaho amakuru atandukanye uyu munsi rero twanyarutse tujya mu muhango wo kwimika umukozi w'Imana n'umuyobozi wa ministeri y'ivugabutumwa yitwa Jehovah's Family Ministries aho yimikiwe kuba Reverend Pasteur turi kumwe rero n'uwamuhaye inkoni y'ubushumba turi kumwe kandi n'uwimitswe tukaba turi kumwe nyine n'abadoneri nangiye kwanga abafiye doneri ariko ubwo ngubwo n'abaprotokole nyine bagiye
uhagaragira wari umushumba wakoze icyo gikorwa ndetse n'uwimitswe kugira ngo tubashe kuganira gatoya twumve imba mutima zabo nyuma yuko bimitswe kuko nkunda kubabwira ngo Imana ntabwo igikora amakosa yo gufata umuntu witabanje gutraininga ngo anyure mu bikomeye ubundi mukomeze zabo nuko akomeza abandi ndibuze kubaza uwimitswe rero yarabimarangiye kinka n'icyabizi biramutunguye imba mutima ze nizere ariko mpere ku umushumba mukuru wa mwimitse na aposo reka musuhuza aposo mwiriwe neza kandi muraho mwiriwe neza amakuru amakuru ni meza turashima imana turongeye tuguha ikaze kwiyobokamana tv kuko so bwa mbere tuganira cyane murakoze cyane umunsi nk'uyu nguyu wo kwimika umukozi w'imana abari umunsi umeze gute ubwo ndavuga mu isi y'umwuka uyihuje n'isi y'umubiri bisobanuye iki uyu nguyu icyo yari cy'ubu abaye iki inshingano mu muhamu wa mumurahiza idahiro mba numva zikomeye ngeze ijya zintera n'ubwoba ariko abantu bakantongera ati wowe mwana wo kwa pasiteri uzaba pasiteri nkavandi reka reka zira ndahiro ntabwo nazivamo iyo muzihiza abantu wamwumva mubagize iki reka wenda bari cyo kibazo meraho ndagira ngo ni ikibazo cyiza kandi gishimishe nuko nyine avuye mu bakristo basanzwe avuye mu bavuga butumwe none aho inshingano agiye ku muyobozi w'ubura abandi akwiye rero kuba afite indahiro zihariye kuko hari ibyo azakora nk'umuyobozi bisaba ubwenge bisaba ibitekerezo bisaba inama bisaba kuyobora nyine ariko bisaba no gusenga hano tumurahiza gukorera Imana no gukorera abanyarwanda cyane ko aribo aje gukorera aje gushumba n'abanyarwanda akwiye kubitaho mu buryo bwo mu mubiri kubigisha kubifuriza gushaka mitiwere kurya neza mwumvise mu ijambo ry'Imana ko twavuze indyo yuzuye kutabigisha gusa gusenga ariko no kubigisha gukora kubigisha kwiga abana bato abashaka kwiga kubigisha iterambere kubigisha ikoranabuhanga ariko bivuye muri Bibiliya gusenga kuba mu ijambo ry'Imana rero uyazayobora abandi azayobora abadiyakoni azayobora abavugabutumwa azayobora abandi bapasiteri bari munsi ye nawe je azimika azayobora urubyiruko azayobora azabatiza azashingira azashingura yose n'imihango imutegereje agiye gukora rero tumutegerejemo umukozi w'Imana uje mu ruhando rw'abakozi b'Imana guhangana na byinshi duhanganye nabyo byo guhindura isi kwihindurira abantu kubahindura bagakizwa bakamenya Imana ariko kandi bakamenya no guhindura isi kugira ngo ije ku murongo kandi ubu koko nibyo nk'uko mubikomojeho ubu mu burenganzira mu muhake mu muhaye uburenganzira bwo kubwira Claude na Letitia ati nimugende mubane nk'umugore n'umugabo uwo muhango ukaburejeje ako kanya kandi mbere ntiyari kubikora mbere ntiyari kubikora urumva ko aho ikintu gikomeye rero aha mbere yuko wenda njya kuwimitswe sasa urabona muri iyi minsi ukoze uno muhango wo kumwimika mu gihe amadini n'amatorero mu Rwanda biri kusakuza hano bayafunze perezida wa repubulika ejo ari kurahiza abadepite yavuze amagambo akomeye avuga ati rwose atahubwo abanyamadini ubu noneho nibiba ngombwa turanabasoresha kubera yuko amafaranga bayakura mu baturage abitwaye nabi nyine arabanenga poso rira jambo rya perezida wari ukurikiye wari bonye komantari yawe kuri ryo niyihe wemera yuko ibyo yavuze koko ko hari abapasiteri bahawe inshingano ariko bakaba barananiranye bakaba bari basigaye bakora ibintu bisa no kuvangira leta urabyemera cyangwa ni mu mvugo ya politiki wenda bayakoresheje ndabyemera nuko abanyamakosa bahoraho barahari abo rero nibo yabwiraga ariko ntiyabwiraga abanyakuri abanyakuri bujuje ibisabwa abanyakuri bujuje amategeko abanyakuri ntacyo abanenga aranenga abo ngabo babwira abantu kuja mu bihuru bakabayo bakanangira gahunda za leta ntibazikurikize ntibabwira abantu gukora ntibabwira abantu kwiga bakababwira mwe kujya kwiga mwe kujya gutora mwe kujya gukora ibi n'ibi abo ngabo rero ahubwo yababwiye gake akomeze ababwire kandi nizo nshingano ze ni ukubwira abanyamakosa n'abanyabyaha ko bakwiye guhanwa maze abakora neza bagakora umurimo w'Imana nta mukozi w'Imana yavuzeho yavuze abakorera Imana babesha yavuze ababesha birwa babwira abantu ngo ndaguhanurira ngo uramera utya ngo uramera utya atese babanje bakihanurira
agahanura agira ngo abamuha amafaranga yabanje we akaya akiga kwishakira kubereka hanura avuga ngo nyamuhe we yayatanze nubwo bwesikuru bwari butinze abenshi bari gukoresha bakoresha turufu ry'Imana bakarikoresha mu kwiba nawe yabwiye mu byukuri ariko ntiyabwiye abakozi b'Imana bari mu kuri ahubwo yabwiye abari mu kuri bakomeze mu kuri ndetse anabwira n'abadeputati mukurikirane mu marimo ibyo bisamba ngo amari ico cyari ryari jambo ry'umukuru nabikunze cyane nabishimiye kandi nakomereza nakomereza ariko kandi nambwira nabagenzi bacu ba pasteur bakora ibyo bihane bihane bave mu byaha bamese kamwe ushaka kwiba azaje kwiba w'umupagani ariko ushaka gukorera imana azakorere imana nuko azakizwe akorera imana udashaka gukorera imana nawe nayoboke baramufunga nibyo ibyo yavuze n'ukuri haraho yavuze ati asaba inzego zishinzwe bishinzwe ati nzego zibishinzwe ahubwo mu bigenzure neza mu byigeho murebe ko mwazajya mu nsengero mukajya musoresha umusoro nutera biragenda gute mwiteguye kuwutanga ndatekereza ko umusoro wo ntabwo ari musha ku matoro yose yujuje ubuzima gatozi afite uburyo asora kuva 2019 itegeko ryo gusoresha amadini ryaraje icyo koze si ugusoresha byose ahubwo ni ugusoresha abakozi abakozi bakora mu itorero bakwiye kuba bafite uburyo bahembwa bagasorera leta nk'uko abandi bakozi basora bagaje muri caisse sociale ejo bazapfa ejo bazagira mu zabukuru bakamenya ntabwo ari umusoro ukomeye ikindi ni ugusorera amafaranga y'amafaranga yinjiye avuye mu baterankunga ubundi dukora action plan y'umwaka iyo action plan y'umwaka mwerekana amafaranga azava amafaranga rero yaje agasaguka mu yakozwe muri action plan asigaye murayasorera hanyuma no kugura icyo ugura cyose ukaba ufite fagitire ya IBM ni ibisanzwe ku basanzwe rwose bafite amatora afite ubuzima gatozi bazi ko iryo tegeko rihari abadasora ahubwo baratinze ni ugusora ku byo wakiriye nuko aho yavuze gusa yavuze ati n'abo bantu biba mwiga uburyo mwabakurikirana nabo tubakureho umusoro ariko ubusanzwe rwose ibyo yavuze nta na kimwe anyuranyijeho n'amategeko ngira ngo ni ibintu byumvikana cyane uranyihangana twari dukoze iki kiganiro nyine turi mu nkuru nk'izo nizo twiriwemo niriwe mu banyamadini reka tugaruke rero mu muhango nyirizina bakumpere mikorofone kugira ngo tubashe kuganira cyangwa protokole niba aha okay komera cyane rero tuguhaye ikaze kuyoboka mana muri aho neza kandi murakomeye muraho ni amahoro reka ntangire mvuga ngo felicitation murongerejwe kandi kwa kundi muzajya mujya mubwiriza abari ko tuvuga nk'uko nanjye ndi kuvuga mumeze neza tumeze neza felicitation rero merci beaucoup wahawe inkoni y'ubushumba wimikiwe kuba pasteri wahawe uburenganzira butandukanye kubatiza ufata korode ukamuhuza na retitse ukavuga ati ni mugende imana ibahawe umugisha bakabyara bakororoka bari mu gukiranuka ubwo bwose ni uburenganzira wahawe imba mutima zawe nizihe what your expectation ufite nyuma yuko umaze guhabwa inkoni y'ubushumba murakoze cyane murakoze cyane imva mutima zindiho hari amasezerano narahiriye mu masezerano narahiriye yo gukorera imana no gukorera abantu uko umukozi w'imana n'umukozi w'abantu nta na rimwe nzareka kuyakurikiza nzayubahiriza kuko imana iri mu ruhande rwanjye kandi izanshoboza amen harya guteye ubwoba muri yo hari ukuntu abari menshi nzakora ibi bizagenda nta vote te burya nibyo birimo nta ngenge mira wawe yigeze ugira mu isezerano ibikomeye biba birimo nibyo koko niba ubisoma ubibona ariko iyo wizeye imana ukamenya ko iri mu ruhande rwawe igikomeye urakiyikoreza ikabasha kubigufashamo yego amen urumva ko wimitswe mu gihe gikurikira ijambo ry'umukuru w'igihugu ni ukuvuga ko umuntu wakwimitse nk'uko yari arimo abivuga ko asaba n'abandi ba pasiteri rwose kubahiriza ibyo leta isaba abanyamadini ni ukuvuga ko mu bintu yakubwiye kwitondera cyane ibintu umukuru w'igihugu cyangwa igihugu kisaba urumva uzabyubahiriza niba warikurikiye wabyumvishe rwose igihugu nta kibazo gifitanye n'abapasiteri bazima bera imbuto bakorera imana mu kuri no mu mwuka abo nta kibazo urumva bigiye kugufasha kuba umukuru w'igihugu yavuze kuriya noneho ugahitwa uhabwa n'inshingano biragufasha iki mu kubahiriza no kwitwararika inshingano warahiriye ikintu cya mbere kiri bumfashe ni uko burya umubyeyi amashereka yonkeje umwana niyagenderaho rero amashereka yose y'umubyeyi ntabwo nzayatatira nzagera ikirenge muke
Yego. Uzagera ikirenge muke. Nzagera ikirenge muke. Yego. Kandi nawe arahari? Yego. Kumba hafi igihe cyose. Haraba Jehovanis bari kukureba bari ahantu hatandukanye kuko bose ntibarahangaho. Niki wababwira nk'umushumba? Ndabasezeranya yuko uko natangiye nta kizahinduka. Nzakomeza kubana nabo. Ko ni ku ijambo ridusaba n'ubundi ngo duharanire kubana n'abantu bose amahoro kandi Imana izabimfashamo. Amen. Amen. Murakoze cyane. Pastor Karame. Ikaze cyane kuyoboka mana. Mumeze neza? Turashima Imana. Ijambo ry'umukuru w'igihugu yavugiye mu nteko ishinga amategeko wabashije kurikurikira no kuribona ari amabwiriza yongeye kwibutsa abanyamadini abandi arabanenga ubivugaho iki wowe ariko natangira wibwira abantu badukurikiye. Yego, murakoze. Nitwa Pastor Mugisha Pascal nkaba ndum blessing Miracle Church torero. Warumbaje ikibazo cy'ijambo ry'umukuru w'igihugu yavuze naryumvise. Kandi umukuru w'igihugu ni umubyeyi wa twese. Ni umubyeyi wa twese kandi umubyeyi agira gucyaha abona abana batannye. Rero nubwo turi abashumba kandi umukuru w'igihugu ashyirwaho n'Imana turabyemera. Rero Imana yamushyizeho kugira ngo nawe ahabona twatannye atugarure. Rero ijambo yavuze ndaryemera. Ndicyambe ndaryemera. Icya kabiri yavuze kuba adakora ibikwiriye. Ariko rero yageze aravuga ngo abakora ibikwiriye bakora umurimo wabo neza abo bakomeza. Abadakora ibidakwiriye yavuze ko batazabihanganira. Ntekereza yuko n'Imana ntago yabihanganira. Rero perezida wacu ijambo yavuze rwose turayishyigikiye keretse uwashaka kuryumva ukundi. N'ubundi reka umukuru wacu umukuru w'igihugu cyacu cy'u Rwanda akoreshwa n'Imana ni igihe kigeze na Yesu yigeze agera i Yerusalemu ngasanga abantu barayobyinzira barahinduye inzu y'Imana ubucuruzi ngarangije arasanze arirukana. Rero ntago perezida ijambo yavuze na Yesu yageze i Yerusalemu asanga abantu barayobye bataye inzira arabisanze arabyirukankana. Rero yavuze ijambo ryiza ahubwo keretse uwashaka kuryumva ukundi ariko perezida wacu yavuze abakora nabi. Rero abakora neza bose nta n'umwe yigeze abuza gukora umurimo w'Imana, umurimo Imana yaduhamagariye, umurimo twatoranijwe kuwukora kandi tukawukora neza. Kandi nawe yageze akavuga ati rwose hari amatoro twasanze twabyirutse dusanga akora neza ayo nta kibazo. Rero turashimira perezida wa repubulika ku mpuguro nziza mu gucyaha kwiza yakoresheje. Imana imuhe umugisha. Yego. Yego. Nicyo kibazo n'ubundi ndi kubaza ndakibaza na mugenzi wawe. Pastor mwiriwe neza muratwibwira namwe. Mwiriwe neza. Amakuru amakuru. Amakuru ni meza. Uburengera numvaga ko ndi busanga abapasiteri barakaye bavuga bati koko ati noneho ati turabigenza ute biragenda ute ati umukuru w'igihugu iri jambo yavuze ko nyine none ndabona mukomeda. Oya abo barakara ntabwo ari abapasiteri. Waryakiriye ute se wowe ukibibona? Ijambo uburyo twaryakiriye twaryakiriye kubera ko ryaze mu gihe gikwiriye. Yego. Nawe wabonaga ko bikwiriye? Reka mbanze kubibwira. Yego. Amazina yanjye ni Pasiteri Kwizera Damien. Nkabasengera muri Blessing Miracle Church. Yego. Ijambo umukuru w'igihugu yavuze ni ryo wambazaga. Twaryumvishe kandi ryari ijambo ryaziye mu gihe cyaryo. Ntabwo twarakara kubera ko yabwiye n'ubundi abatubahiriza inshingano. Dukurikiye neza umurimo dukora. Ubundi umurimo dukora ni ukuri. Ntabwo ari umurimo wo kwihisha. Ijambo ry'Imana ni ryo rivuga neza ngo nimufate ngo mufate mpiri izo nsesezi zabashije kwinjira mu murimo. Ntabwo rero ibyo muzehe wacu perezida Paul Kagame yavuze ni ibintu byiza cyane kandi ni ibintu twishimiye. Nk'uko mugenzi wanjye yabivugaga agomba kugira igihe cy'ifuhi kuko abafuhira ni abanyarwanda kandi n'abo yabwiraga ni abanyarwanda. Aragira ngo tubashe gukorera mu kuri kandi n'ijambo ry'Imana ravuga ngo nimureke dukorere mu kuri niturangiza dukorere mu ki no mu mwuka. Rero icyo ntabwo ni ibintu byatugiriye umumaro cyane kuko cyane yabwiye abakora nabi kugira ngo bahindukire bakore neza. Yego. Kandi abakora neza barakomeje gukora. Yego. Kuko ntabwo havuyeho insengero cyangwa se havuyeho abapasiteri ahubwo bibaye ngombwa ko ari mu gihe gikwiriye tubasha gukora kandi tugakora mu kuri gukwiriye. Yego. Rero murakoze icyo nicyo nakivugaho.
Murakoze cyane pastor. Yego. Amen. Se ujuvuga magambo make. Ahandi barakubwira ngo wese umunya politiki. Buko ibuwinje ubuyobozi ubaye umunya politiki. Nukigishe uretse gahunda za leta kuzivuga. Oya uzazivuga. Kuko ni uhagarariye leta muri uru rusengero. Muri bate bakristo bawe timwumvishe amagambo perezida yavuze. Ni wowe nyine ukwiye gushyigikira gahunda za leta baranga ko umupasiteri wo muri iki gihugu anyuranye n'amabwiriza yande ya leta kandi ko none se twakubahiriza twatangiza umugozi umwe gute tunyuranye n'amabwiriza ya leta ntabwo ari byo dukwiye kuzuzanya na leta ahubwo ibyo idashoboye ikatubaza ikatubwira ati mutubarize ya mana kuko hari n'abantu bumva nabi bagatekereza ibi ariko mutubarize ya mana iyo muzuzanye barakwizera bakaguha no kugira gute nubwo bakubwira ati noneho wowe wegereye imana kuturusha ushobora kuvugana nayo ukatubwira ariko iyo muzuzanya ariko iyo mutuzuzanya musa naho buri wese akritika mugenzi we ari iki kigihe turimo cya kritike muri kumva ni ukutuvuzanya na leta ni abaca ku mabwiriza ya leta nibo bafite ibyago baje guhanurira mu bihuru baje kubwira abantu ngo mwe kurya mugende mwiyiriza imana irabumva nimwiyiriza mupfe ariko kwiyiriza mwigishe kwiyiriza ubusa gushaka imana ariko kunarengera n'ubuzima bwe ibyo ntawabihana nta mategeko agira gute kubigisha gusengera mu rusengero ahantu hazwi kubigisha gusengera ahantu hatashye ubuzima bwabo mu kaga ntabwo ari gahunda mbi kandi leta itabikurikiranye nyine ntabwo yaba leta nayo nziza ariko leta nziza yita nyine kuri ba baturage ariko nawe ukwiye kumenya ko ari cyo ushinzwe kugira ngo imana ihabwe icyubahiro ariko n'abo mukorana mu nzego z'ubuyobozi bamenye ngo dufite umukozi w'imana hariya turi kumwe turashyigikiranye Yego. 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 Kimwe bamwe babyita gusa ngo ni ukuyobora mu buryo bwo mu mwuka ariko harimo sitepu ya kabiri yitwa kuyobora mu buryo bw'ubwenge aricyo leta idusaba ni uko tuba twarize tuzi ibyo dukora ko koko byemewe udakora ibintu bitemewe kandi uzi ko igihugu cyacu kitabyemera iga gusenga iga kwigisha abana kujya ku ishuri abakristo bibaje mu ishuri bige kuko ejo n'abazaba ari abayobozi beza bige kwivuza kugira ngo bagire ubuzima bwiza utababwira gusa ngo nzabasengera ngo sidikire oya nidakira bizagenda gute ariko mwigishe nuko umuntu yafata n'imiti igabanya ubukana mwigishe uko umuntu ya bya bindi byose babigisha iriya bibigishe kugira ngo narokoka mu mwuka nabura mu mwuka umubiri abe muzima yesu ashime cyane rero ibyo bizagufasha kuba umukristo muzima ufite abakristo bafite roho nzima mu mubiri muzima kandi baje no mu ijuru ariko bafite n'ubuzima bwiza basobanutse kubigisha kurya neza indyo yuzuye mwarimu bizi indyo yuzuye indyo yuzuye murayizi n'indyo yuzuye ibitunga ibitera niki nibirinda ngaho mumbwire rero ibitunga umubiri nibihe umwe azamura ikiganza mbwira ibitunga umubiri ngo ni inyama kindi
amafi amagi ndagara aha bitera imbaraga ibishuba imbati aha ibyende niki ibiri ndindwara imboga imbuto reka twikomere mu mashyi turatsinze natekereza ko dukwiye kujya tugera n'aho dushimira leta yacu ababaye muri leta nkatwe twabaye muri za kongo ninde se wakwita kuri ibyo karabibwira umuturage amwitayeho se imvura nishaka igwe iguhitane ntabwo bimureba ariko twebwe batubwira mwirinde mukore iki mukore iki mukore iki aya n'imana icyuma batwigisha ukuntu ushobora kwiyitaho ukaba muzima ukagira gute ukaba umuntu muzima ukagira imitekerereze myiza ukiha agaciro ugasenga imana uri simati mu mutwe ibyo byose ni inshingano mushumba ugiye guhabwa uzakora mu itorero kandi imana igumukisha reka dukomere imana amashyi ayo magambo arahagije reka rero ahaguruke atari intambwe aze hano imbere isi yuzuye biteye ubwoba n'ibidukikije z'imana kuba revera pasteur habaye hari uhari ufite icyo amurega ufite icyo amushinja yazamura ikiganza hanyuma ntabwo twaba tukimwemetse hari uhari rimwe kabiri gatatu kane ntawe dukomere imana amashyi reka rero tumuhe uyu mwanya arahire mu musengere ndabona afite ubwoba bwinshi ariko afite amavuta menshi nta bwoba afite ahise abwira ngo ntabwo nta nubwo nigeze nta nubwo nzagira mu izina ryane rya yesu reka rero tumwakire mu ndahiro arahire twumve arabazamuye ukuboko ibumoso ukundi agusomesha
njyewe umutesi wa nira ndi imbere y'Imana ishobora byose mpagaze imbere y'itorero ry'Imana n'iteraniro ry'abahamya benshi ndahiye rwose ko nzatunganya imirimo nshinzwe nzaharanira iteka icyateza umurimo w'Imana imbere nzitanga mu gukorera Imana mu kubaho kwanjye kose sinzatezuka ku murimo w'Imana no mu itorero ryayo ryera sinzahemukira itorero ry'Imana aho nzatumwa hose n'Imana nzajyayo sinkorera ibihembo by'isi nzihanganira iteka ibingerageza byose byaba ibyago amakuba akarengane k'itorero mu munezero mu mahoro mu bukire mu bukene mu byiza no mu bibi mu ndwara no mu rupfu niyemeje iteka ryose kunamba umurimo w'Imana uko byamera kose nzubahiriza amategeko imyizerere na gahunda y'itorero kuko mbaye refera pasiteri Umutesi Leonira niyemeje kurwana urugamba rukomeye mparanira icyateza imbere itorero ry'Imana nzirinda icyateza amacakubiri mu itorero ry'Imana mpamije rwose ko nzarigeza ku majyambere yaryo sinzasubira inyuma nzakomeza iteka imbere kugeza gupfa ibyo dutunze byose nabyo bizakorera Imana kuko nizeye ibihembo mu ijuru nitanze rwose ntizigamye njyewe ubwanjye n'umuryango wanjye mbyemera imbere y'Imana n'imbere y'iteraniro rinini ry'abahamya benshi ari bo torero ry'Imana mbisezeranye ntyo mu izina rya Data wa twese n'iry'Umwana n'iry'Umwuka Wera. Ashaka mashini mundu ibyo ukora byose amavuta ibihumeka byose ishimwe natwe itorero duhaguruke
The festival against a bonus that Talazazi, a grand Folagirin, Arano Telole, Zazabonedita, Faragashe Ika, Uzayore, Uzayore, Uzateke, Zakuriman, Uzambari Maraga, Maragas Hanga, Mirgaman, Zagina Mahanga, Zagiris, Utumagiza, Zahidrevesh, Kubutizwa. Zakureshi mubyaha uzakiza indwara uzasura abapfuye uzakingura ibyakinzwe uzahora ibyaboswe ayo mavuta nayo yakire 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 feva y'Imana Presence of Iman, Ubwiza bw'Imana, Ubwiza bw'Imana, Imbaraga z'Imana, Zibe ku rugo rwawe, Zibe ku muryango wawe, Zibe ku itorero, Zibahuza akandagira, Zibahuza agera, Zibe mu byo uzagambirira, Uzagera aho wifuje kugera, Uzagere ku nzozi zawe, Iguhamagaye niyo kwizerwa no kubikora, Izabikora, no kubikora, Izabikora. Reka bashuka bazamura ibiganza bamurandike ibiganza tumusengere Amen.
bamuhagurutse bamuhagurutse bamushimire abashumba bamuhagurutse bamuhobere bamuferisite bamuhobere bamuferisite bamushimire Hallelujah, hallelujah. Inambaro wambaye n'umwambaro w'ubutambyi bivuze ngo utandukanye n'abandi uhawe icyubahiro cyo kwitwa umutambyi aho izi namuyoboye ziri imbere ari wowe bagiye kujya babonera mu Imana ari wowe bagiye kujya bumva ijwi ry'Imana binyuze muri wowe ari ho ubwiza bw'Imana bugiye kujya bumanukira kuri wowe ijwi ryawe ryakumvikana kuri bo bakabona neza y'Imana niki Imana iguhamagariye ni umwambaro wambaye kandi ni umwambaro udasanzwe sobanura ngo Imana iragutoranije sobanura ngo Imana iguhaye icyubahiro amen reka bishop nawe amwambike iya ngoro amubwira impanuro ya makuru uyu munsi wizi ijambo uzi ijambo uzigisha ijambo rya jambo rya nyirijabo kandi uzayobore ushingiye ku ijambo ibyo uzakora byose uzanye uhagarara ku ijambo ntubizabe umushumba wemeza icyemezo ufata icyemezo uyu munsi ejo akisubiza uzahore mu ndangagaciro z'umushumba ababyeyi benshi bazabona inama zawe urubyiruko rwinshi ruzungukire kuri wowe kandi amaraso yawe akomeze agutwikire amen Kamushumba Jamari nawe amukenyeze agira impanuro muha uyu munsi Sounds good.
Kristo sarangiza kugura kuko ubuzima bwawe bwose buzahora bushimye kubabambwe Yesu Kristo niwe wenyine uzahora wamamaza ubuhambiranye nawe isi mu Yesu koze cyane atuzahora muri imbohe ya Kristo amashi ngo mwumva abashumba ukuntu harimo bahakeya umushumba mugenzi wabo reka mushumba mu inkoni iyi ni inkoni mu gihe cy'ubunyereri intama niguhamagara uzagende uyishinga aho izaba iriho usuyigereho kandi intama niyitana uzagire gucya uyibona igaruziye ineza n'umutima mwiza ikwegere neza urangiza uyiyegereze umve ikibazo cyayo urangiza wongere uyubake uyisubize mu guru kandi iyi nkoni isobanura byinshi iyi nkoni nuyirambika hejuru y'inyanja y'ibibazo ibibazo bizacogora warabibonye kuri mose hejuru y'inyanja ku byagenze kandi iyi nkoni ni inkoni y'ubuyobozi kuri Aroni warabibonye ko yarabishe n'uwawe yarabishe bivuga ngo inkoni yawe munsi yarabishe igiye kuyobora kandi izayobora abakomeye n'aboroheje kandi izayobora ingeri zose ubaka kandi wa umuyobozi ukomeye kuko uhawe inkoni iyi nkoni rero uzayikoresha ibyiza ntuzayikoreshe gukubita abantu ntuzayikoresha umujinya n'uburakari ahubwo uzayikoresha umutima w'ubugwaneza kuko inkoni isobanura ubutware uguhera uyu munsi uhawe ubutware uhawe ubushobozi uhawe gukomera uhawe icyerekezo gihambaye gikomeye uhera uyu munsi rero utwaye iyi nkoni abantu benshi cyane bazagusaba inama bazagusaba ubwenge bazagusaba ibitekerezo abo bose uzabibahe kuko ubaye ubutware guhera uyu munsi uhawe umuyobozi kandi Imana izabigufashemo reka dukomere imana amashi imana imugire neza reka nsabe b'abavandimwe babwire badushyire podiyumu hano dufate abandi bayizamuye bayisubize hariya hanyuma twese dukomere imana amashi reka nsabe abana be umuryango we batera intambwe nabo hano imbere Zene
chikusi kendo tanse yari kose kuku Nuko tarasoeza
kumusozo nakoze cyane barimbye hanyuma nange kuva uyu munsi jewe aposto Dr. Kamuhanda Claude nemeye ko Leonie abaye Reverend Pasteur kandi Imana izakomeza kumushyigikira no kubana nawe yemereye gushumba umukumbi w'Imana mu Rwanda no mu mahanga kugeza Kristo agarutse Imana imumugisha reka dukomere Imana amashyi